Banyarwanda, Banyarwandakazi, nk'uko mubibona turi mu gicuku cya nijoro ku isaha ya saa 10. Uyu ni umuriro uturuka mu ruganda ruri gushya, uruganda ruri gushya i Kigali hano muri free zone. Ni inkuru ibabaje, inkuru iteye agahinda. Uruganda rurahiye, uruganda rurahiye rwose rurakongoka. Inkuru ibabaje, inkuru ibabaje. Gitondo ngiki ngiki, wiryamiye, wibereye iwawe, warafashe amafaranga amamiliyoni n'amamiliyoni. Uru ni uruganda rukora imodoka, uruganda rukora imodoka rurahiye iri joro, sinzi ikibiteye, sinzi igiteye iyi nkongi, ariko ni uruganda ruhiye. Ijoro ngiri bakakumenyesha yuko uruganda rwawe, amamiliyari yawe washoye ahiye, rurahiye, rurakongotse. Inkuru ibabaje. Tekereza nawe, tekereze ibibaye kuri uyu mushoramari. Ubundi iki nicyo gihombo bavuga, naho abandi aba ari ukubeshya. Iki nicyo gihombo. Aha niho umuntu ahomba akakubwira ngo narashoye ndahomba. Iki nicyo gihombo. Amamiliyoni y'amafaranga arahiye. Iby'isi ni ubusa, iby'isi ni umuyonga, wamara imyaka myinshi ubishaka, ariko ijoro rimwe bikayoyoka, bikagenda ubireba. Mbwira, uyu muntu yifashe ate? Uyu muntu nawe wishyire mu mwanya we. Sad story, there is a star, this is a sad story. Iyi ni inkuru ibabaje kandi iteye agahinda. Usibye gusabira uyu muntu umutima wo kwihangana, Imana ikamwihanganisha, Imana ikamukomeza. Abakozi bakoragamo bari bafitemo akazi kabatungiye imiryango, kababeshejeho umunsi ku munsi. Tekereza iyi nkuru y'incamugongo, abakozi magana bagiye kuba abashomeri bari batunzwe n'akazi aha ngaha. Birababaje, birababaje, birababaje. Kuzimya, sinzi ngo kizimyamoto yahageze ryari, ariko n'uyu munsi n'aya masaha ubu tuvugana, aya masaha umuriro uracyari kwaka. Ndahageze, umuriro uracyari kwaka, byabaye ibibazo. Kuzimya iyi nkongi byabaye ibibazo, byabaye ibibazo. Abantu bagerageje uko bashoboye, ariko byanze, uruganda rwose rurakongotse. Imana itabare, ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye. Uyu muntu akeneye ubufasha bukomeye, cyane cyane ubufasha bw'amasengesho, kugira ngo agire umutima wo kwihangana. Kandi n'abakozi nabo nta kundi, n'ibihangane, ibihangane, bakomere, bakomere. Ntabwo biba byoroshye muri iyi si. Isi ni urugendo rurerure, ibikorerwamo ntabwo tubizi, ibiberamo ntabwo tubizi. Rimwe na rimwe tubona bidutunguye, tukabona bitugezeho, ariko nta kundi, ni ukwihangana. Nanjye ndihanganishije cyane, nihanganishije cyane.